Ikumbi TV. Nashima Imana muri uno mwanya ubwo umunsi mukuru wa nyuma w'umugabo waje. Imana ishimwe kuko tuwugezeho. Biragoye kumuvuga ko umuntu ni munini, ariko Ngabo yarankundaga k'umugore we, yarankundaga cyane. Ngabo yari umukristo, yarangwaga no gusenga bwari ubuzima bwe. Ngabo dushakana yarambwiye ngo agira umunsi w'amasengesho. Ngabo ubuzima bwe bwari bukubiye mu masengesho. Ngabo yakundaga gusoma ijambo ry'Imana. Ngabo yakoreye Imana mu gihe ciwe. Ngabo yabanye n'abantu bose amahoro. Ngabo yakundaga abantu. Ni byinshi yakoze Ngabo, sinamuvuga ngo murangize. Ariko mu buzima bwe bwa minsi yose yaranzwe n'urukundo. Ngabo yagiraga guca bugufi muri we ku muntu wese. Ngabo yanyigishije gusenga no kwizera Imana. Ndibuka hari n'igihe twasengaga akambwira ngo nimba numva kwizera kwanje ari gukeya, umpagaraje mu kwizera kwiwe, hanyuma ngo dufatikanye dusengere icifuzo. Ngabo yakunze Imana mu busore bwiwe. Ngabo yakoreye Imana mu bupapa bwiwe. Ngabo atashe agikunda Imana kandi ayikorera. Ngabo yarankunze nk'umugore we. Ngabo yakundaga abana biwe cyane. Sinavuga Ngabo ngo murangize. Ngabo yatabarutse. Ndihanganisha mabukwe. Ihangane akomere. Ngabo tuzamusanga. Ndihanganisha papa na mama. Yari umukwe wabo wa mbere. Biragoye kuzuwakira ariko bakomere. Yanyigishije kwihangana no gukomera mu gihe mu byago byatugezeho. Niyo mpamvu mpumurije abantu bose muhumurike. Yakundaga kumbwira ngo sinzerekana akababaro kaje mu bantu. Kubura Ngabo birababaje, ariko ntibitume muheranwa n'agahinda. Muhumurike, yagiye mu ijuru yakoreye. Ngabo ari mu rugendo rwiwe. Iki nico gihe Imana yari yaramudutije kugira ngo tubane iminsi ye. Yari iyingiyi. Reka nshimire abantu bose bafatanyije natwe muri iki gihe kigoye. Ndashimira abaramubanje babanye nawe mu gihe cyose yari amaze agwaye. Ndashimira ndaruhuye cyane byimazeyo. Yari inshuti nari mbizi cyane. Ndamushimira yahagaze mu mwanya wanje aho ntari ndi. Imana yo mu ijuru mu umugisha. Ndashimira papa Tunga yasize imirimo yiwe
araza aramugwaza imana mu mugisha nashimira abavandimwe banjye turi kumwe babanye naje bambaye hafi umunsi ku wundi mu myanya yabo mu butunzi bwabo kugeza n'uno munsi turi kumwe imana ibahe umugisha ndashimira ababyeyi baje babanye na Ngabo imana ibahe umugisha ndashimira abantu duturanye hano bambaye hafi kuva umunsi biba kugeza n'uno munsi imana ibahe umugisha ndashimira bro Serugo ntabwo yari amuzi bari batarabonana ako ndashima imana kuko yahabaye ku munsi we wa nyuma imana imuhe umugisha soza ndabihanganisha mwese ngo mukomere ngo tuzamusanga mwifurije iruhuko ridashira.